Kagame mu minsi yashize wakoze ikinamico guhindura pozisiyo y'abanyarwanda. Nyuma yaho mu minsi mike ikurikiraho ukoresha ingirwamatora aho witoresheje nta n'umuntu mufite muhanganye mu by'ukuri ngo bagutorera indi myaka 7. Ayo matora kandi ngo ushobora kuzakomeza kugeza wiyamamaza ngo kugeza mu 2034 niko iyo constitution nshyashya ivuga. Ariko ikibigutera turakizi, ntabwo ari uko abanyarwanda bagushaka kw'ibyo bintu bivuga, ntabwo ari uko abanyarwanda bakwifuza nkaho n'undi muntu mu Rwanda ashobora kuyobora igihugu, ahubwo ibyo bintu gukora n'ubwoba bibigutera, ubwoba ufite bwakokamye byinshi cyane muri wowe. Ubwo bwoba rero ubuterwa n'iki? Turabizi ubwoba buterwa n'ibyo wakoze, n'ibyo wakoreye abanyarwanda naba muri kumwe hamwe n'abanyamahanga. Ibyo bintu iyo utekera uvuga uti mwuka byaramwe nimva ku butegetsi bizagenda gute, ibintu sinzabiryozwa, ukaba rero ushaka kuguma ku butegetsi igihe kirekire ukeka yuko abantu bakurikirana ibyo bintu uzajya kuvaho abantu batakibikurikirana cyangwa barashaje cyangwa amahanga yaragufashe nk'umuntu wundi igihangaje. Ibyo bintu rero uribeshye, ibintu wakoze ntaho bizajya. Amaraporo yaranditswe, hari n'ibitabo biri gusohoka, n'abantu batari bakuzi barakumenya. Amaraporo mu muryango w'abibumbye, amaraporo y'Imiryango y'Uburayi, n'amaraporo y'Imiryango y'Afurika n'ibindi bintu byose byanditswe, nta hantu bizajya birahari. Igihe cyose bizaza bigufate bigire ubibazwa. Ikintu cyabashije rero nuko uri gushaka guhungira ibyo bintu ahantu hatari, uwo mutwaro wikoreye guhungira hatari ahantu hatari, ugenda ugashaka companies buraya ngo zigufasha kugira ngo ugaragare nk'umuntu w'igihangange. Nugaragara nk'igihangange ngo ibyo bintu wakozwe bizibagirane, bagushakira ugenda uvuga muri za university, bagushakira n'imidari hirya no hino. Ikintu cyabashije rero abantu biri gutwara amafaranga wagombye guha abaturage, abantu bashonje uri kubaha amafaranga bagenda bagufashe, kandi ibyo bintu nta kintu bimara, ntabwo bizibagirana, bizasiba izo raporo zihari. Ubonye ejo bundi ku kibazo cya Karake baramufashe, ubonye ibyuya byakubishije, ubonye ukuntu byari byagutesheje umutwe, ugize Imana ubona birarangiye, birabyagombye kuguha isomo. Rero kugira ngo umutwaro wikoreye ukuveho, ahantu ugomba kujya ugomba kugenda, ntagomba kujya gukora ibyo bintu. Genda urebe abanyarwanda, jya imbere y'abanyarwanda ubabwize ukuri ibintu byose byabaye. Numara kubabwiza ukuri ibintu byose byabaye, ubasabe imbabazi. Numara kubasaba imbabazi, ibyo umaze kubabwiza ukuri, ibyo ni ibintu bibiri by'ingenzi. Numara kubasaba imbabazi, noneho ugende ufungure abanyarwanda bose inzirakarengane bafunze, nabo ubasaba imbabazi. Noneho ugikurikiraho uzicarane n'abanyarwanda ababahagarariye ku nzego za politiki, abo muvuga rumwe no mutavuga rumwe, mwicare murebe ukuntu mushyiraho gahunda y'ubutegetsi bw'u Rwanda mu gihe kizaza, mwize mu mateka mabi twagize, ibintu ntibizongere kuba, mwese mukize hamwe murebe ibibazo byabaye, no mu kubaka u Rwanda ruhagaze kuri fondasiyo nyazo zizatuma ibintu byaba bitazongera. Rero nizeye ko utazagera igihe uvuga uti ibintu bimbayeho. Iyo numva inama za mugenzi baca umugari mu Kinyarwanda ngo inzira ntibwira umugenzi, ariko iyo ugize Imana umugenzi akakubwira ibiri imbere ku nzira ugira amahirwe. Ubwo rero nizeye ko wanyumvise.